kumusozi arubavuna hari ahantu hasa nkaho hanamye hakaba harakundaga kuba ibintu bisana n'imvura ikazi gatwara abantu ugasanga hari imwe na imwe abantu bari gupfa cyangwa sinzu ziguye ku bantu ugasanga mbese ku musozi twe tubayeho nabi aba ni bamwe mu baturage bahoze batuye ku musozi wa Rubavu mu karere ka Rubavu bagaragaza uko bagiye bahura n'ingaruka zitandukanye z'ibiza ariko bakaza gutuzwa mu mudugudu wa Bushengo mu kagari ka Gikombe mu murenge wa Rubavu bagaragaza ko nyuma yo kwimurirwa muri uyu mudugudu ubuzima bwabo bwabaye bwiza ariko ku bw'amahirwe tubona baratwimuye ku musozi wa Rubavu baraza badutuzani kane bwe wa Bushengo nta nago ibintu bye bizo byari byahagaragara nta imvura aragwaga inkango zikatugwaho amwe bagapfa abandi bakabashakisha mwizo nkango bakabashaka bakababura ariko ubu ngubu imvura iragwa ntidure n'ikibazo nk'icyo twawe nacyo ku musozi Kuri wa kabiri mudugudu wa Bushengo mu kagari ka Gikombe mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu niho hatangirijwe ku mugaragaro icyumweru cyahariwe kugabanya ingaruka z'ibiza iki cyumweru kikaba cyatangijwe n'igikorwa cy'umuganda wo gusakara no gutera ibishahuro ku mazu y'abaturage batishoboye bubakiwe bakaba barahoze batuye ku musozi wa Rubavu mu gutangiza iki cyumweru Minisitiri w'imicungire y'ibiza no gucyura impunzi Madame Mukantabana Seraphine yasabye abaturage kugira umuco wo gukumira zimwe mu ngaruka zishobora guterwa n'ibiza bakoresha ubumenyi gakondo ndetse no gukurikirana ubukangurambaga bwo gukumira ingaruka zabyo uzagenda bukorerwa ku maradiyo atandukanye yo mu gihugu ntabwo twagombye gutegereza yuko hari abazava ikantarange kugira ngo baze kutwigisha ibintu bimwe na bimwe abasokuruza bacu bamye bakora kandi bakirengera bagashobora guhangana n'ibiza nko kuzirika ibisenge ntabwo ari ibintu tuzaza kwigishwa ntabwo ari bizavikana nanjye kuva kera kose tuzakomeza dukora ubukangurambaga binyuze ku maradiyo mu bitangazamakuru ndetse no mu biganiro n'inzego zitandukanye ndetse n'abaturage nkaba ngira ngo rwose amaradiyo yanyu muzabe muyari hafi mutayifite ivumbe kugira ngo muzashobore gukurikirana ibiganiro byose bizahita inama zose muzagirwa mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kuba ku budahangarwa kubiza iki gikorwa cy'umuganda cyitabiriwe n'abaturage benshi batuye muri uyu murenge n'abayobozi batandukanye aya mazu y'abaturage batishoboye ariko bakaba mu midugudu y'akagari ka Gikombe mu murenge wa Rubavu ni amazu 28 kuri ubu amaze gusakarwa ni 16 harimo n'ayasakawe mu gikorwa cy'umuganda wo kuri uyu munsi ayatewe ibishahuro 8 yose afite agaciro k'amafaranga y'amanyarwanda miliyoni 56 aho buri nzu ifite agaciro ka miliyoni 2 z'amanyarwanda icyumweru cyahariwe kugabanya ingaruka z'ibiza kikaba cyatangijwe uyu munsi tariki 27 Ukwakira kikazasozwa tariki 2 Ugushyingo insanganyamatsiko iragira iti twite ku bumenyi gakondo mu guhangana n'ibiza Laure Marie Florence Irambona televiziyo Rwanda mu karere ka Rubavu